Tubashimiye ko mukomeje gukurikira no kunogerwa na gahunda zacu tuba twabateguriye. Uyu munsi mu kiganiro The Interview turi hano ku musigiti ku biro bikuru by'umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda RMC, tuje kugirana ikiganiro n'umuyobozi w'Abayisilamu mu Rwanda ni Mufti Salim Haitiman. Uyu munsi rero muri ikiganiro tujye kuganira ku bijyanye n'imibereho y'idini ya Islam ariko n'umuryango mugari w'Abayisilamu, ibibazo byibazwa ndetse n'ibindi bitandukanye muri uyu muryango w'Abayisilamu mu Rwanda. Bahaye ikaze, nitwa Mahoro Claudine. Tubashimiye ko mwemeye kuganira natwe. Mwatangira mwibwira bakurikiye iki kiganiro. Murakoze, mwaramutseho. Nge nitwa Sheikh Salim Hitimana, mufti w'u Rwanda. Mu byo mwize se ni ibiki, wenda kugira ngo tugere ku kugira ngo umuntu abe mufti w'u Rwanda biba byasabye iki? Se hari amashuri asanzwe yo mu burezi busanzwe abantu bose biga, hari amashuri y'idini, mwe muri ku ruhe rwego? Ni ukuvuga ngo mbere na mbere agomba kuba yarize amashuri ajyanye n'iby'ubumenyi bw'iyobokamana. Nubwo hari n'andi mashuri menshi umuntu yiga rwego kugira ngo agire ubwo bumenyi rusange, ariko ayibanze n'ubumenyi bw'idini. Nk'umuyobozi w'umuryango w'Abasilamu mu Rwanda uyu munsi, ku bumenyi ibyo ari byose hari amashuri agera, mu buzima busanzwe wenda mwiza yahe? Mu buzima busanzwe njyewe nize amashuri primaire isanzwe, secondaire, ndetse nza no kwiga ubundi bumenyi butari ubwe idini. Izibanye mfite impamyabumenyi mu cyiciro cya kabiri, masters mu bijyanye na international relations and diplomacy, ibijyanye n'imibanire mpuzamahanga. Naho kugira ngo umuntu agere noneho ku rwego rwo kuba shehe n'urugero, nabyo ngira ngo hari amashuri ajyanye nabyo, kugera no ku rwego rwo kuba mufti mu mashuri y'idini ho biba bimeze bite? Dufite amashuri tubanza kwigamo ajyanye no gutegura umuntu muri urwo rugendo rwo kuba shehe. Dufite ishuri ryitwa Institut Islamique riba mu Rwampara, niryo ritegurirwamo abantu bazajya muri iyo mirimo bagakomeza no mu bihugu byo hanze, ku buryo baba bageze ku rwego rwa kaminuza. Icyo gihe urangije kaminuza ni bwo uhabwa iri zina ndetse n'uyu mwanya wo kwitwa Sheikh. Icyo gihe rero ufite ubushobozi n'ubumenyi buguha amahirwe yo guhagarara no gukora imirimo y'idini ya Islam mu buryo bunoze. Turi gutegura iki kiganiro, hari abo twaganiriye baravuga bati mwamutubariza impamvu kugeza uyu munsi mu mashuri ajyanye n'iby'idini. Hashize igihe kinini idini ya Islam ni imwe mu madini amaze igihe mu Rwanda, ariko nta kaminuza iraza mu Rwanda. Kubera iki? Byatewe n'iki? Harateganywa gukorwa iki? Nibyo ibyo mubaza, nibyo babaza, nibyo natwe nibyo twifuza kandi twibaza ko Imana nidushoboza tuzagerayo. Mu by'ukuri icyo gitekerezo abantu bakigize kuva kera, ndetse tugeze kure tucyubaka, kuko dufite imbanziriza n'umushinga y'ibitekerezo. Gusa ntitwari twabona umufatanyabikorwa cyangwa se umuterankunga ushobora kudufasha kugira ngo dushobore kugera kuri izo nzozi zacu, ariko igitekerezo kirahari n'ibyifuzo birahari. Ariko nanone nsubiye inyuma gato, ya buri idini ya Isilamu ayo abantu bagomba kumenya ukuri kwayo ko yabayeho muri iki gihugu cyacu. Twebwe buriya tuvuga idini ya Isilamu hari abibaza cyangwa rimwe natwe abayisilamu tukibaza ko undi mudendezo wagaragaraga ku bandi natwe uwo mudendezo twawugize nk'abayisilamu. Murabizi ko atari kera cyane dukuyeho izina ryo kwitwa abaswahili. Iyi ni imyaka 25 nyuma y'ibohorwa ry'igihugu cyacu no kubohorwa rw'abanyarwanda n'iby'u Rwanda. Natwe aho niho twagendeyemo, tugira amahirwe tubona leta iha agaciro buri muturage, buri muturarwanda mu myemerere ye. Ibyo ntabwo twari tubifite mu gihe cyashize.
imyaka 25 no buriya imwe nari mubanza no kubanza kubaho no kureba ko ntago twasa ntaho tutariho twariho tutariho hari byinshi byabanje kwitabwaho no gukorwa bijyanye mbere na mbere no gushyira hamwe kuko abantu umwe na umwe bakorewe ikintu nka kiriya kihezwa n'ihohoterwa barasenyuka mu bintu byinshi abanza rero kubanza kubaka ibyasenyutse no ntabantu bagatangira kubona umurongo bagenda ahantu hashashe igitekerezo cyo turagifite naho duteganya kubikorera turahafite na bimwe mu biganiro tugenda duhura n'abantu bakakwizeza ntabwo ari ikintu cyoroheje ariko dufite icyo gitekerezo kandi tuzakigeraho niko twifasha cyangwa twifuza kwifasha nk'abanyarwanda uko n'ahandi bimeze wenda nabaza bakatwunganira ariko turagifite natwe hari imbogamizi mutubwiye zituruka ku mateka nuko umuryango n'idini y'abayisilamu yagiye ibaho mu gihugu ariko uyu munsi mwakwizeza wenda abayoboke cyangwa abakurikiye iki kiganiro ko bigeze he se hakozwe iki ni mu kihe gihe wenda byaba biteganywa muri uwo mushinga icya mbere cyakozwe buri gitekerezo cyose kibanzirizwa n'inyigo inyigo imaze gukorwa ariko irimo iranonosorwa ntirarangira yo kugira ngo turebe iyo kaminuza dushaka kubaka izaba ari kaminuza iteye ite zigisha ayahe masomo izaba ifite uwuhe murongo nk'ibyo cyane ko nk'uko mubibona ntabwo igomba kwirengagiza n'imiterere y'aho izashyirwa mu gihugu cyacu cy'u Rwanda bigomba no kureba abanyarwanda bose muri rusange ibyo byose rero izo nyigo zirimo zirakorwa kandi hari bamwe mu bamenyi bafite ububasha bari kubikora hari n'ibiganiro twatangiye hamwe n'abantu bamwe na bamwe bafatanyabikorwa bajya bagira uruhare mu gufasha muri icyo cyerekezo nabo batwizeza ko igihe cyose twaba turangije iriya nyigo bashobora kudufasha ndibaza ko iyi nyigo kugera mu kwa gatanu tuzatuyirangije byibuze ko ntabwo ari inyigo ntoya inyigo izanabanza ikareba si ubumenyi bw'idini bwo tuzigisha kuko abazava hano wenda bashaka kwiga ubumenyi bw'idini ntabwo byakoroha guhita uvuga ngo amashami yose y'ubumenyi bw'idini wahita uyatangiza muri iyo kaminuza hagomba kubaho no gutekereza no kureba n'irihe shami rishobora kuba ari ryo ryabanza ndi agakurikiraho gutyo n'ayahe mashami mu wundi bumenyi rusange bushobora kwigisha muri iyo kaminuza hanyuma tujye kuri level nanone yo kuganira n'inzego zemezo kaminuza kugira zemerwe nibaza ko ari ikintu kidashobora kujya munsi y'umwaka byibuze yego hanyuma usibye wenda kaminuza mu yandi mashuri ndetse no kwigisha ubumenyi bw'idini uyu munsi ibyo bihagaze bite mu by'ukuri nsubiye inyuma gatoya ubwo twazaga mu buyobozi harimo ikibazo gikomeye cyane mu bijyanye n'uburezi ndetse ibibazo byo kubura amashuri nk'uko hari nako abanyeshuri nk'uko n'ahandi byagaragaye amashuri tw'amashuri yacu ari prive nabyo byaterwaga na zimwe mu mpamvu zirimo uburyo bw'uburezi bwatangwa muri ayo mashuri aho byagaragaraga ko butari kuri standard cyangwa ku reme rikenewe n'umunyarwanda wifuza kwiga tumaze kubona ibyo rero nibwo twatangiye kuvuga tuti se hakorwa iki icyo twakoze cya mbere ni ukumenya ibibazo nyuma y'isesengura ry'ibyo amashuri bafite tukareba abafite imbaraga dushobora kongeramo gusa intege kugira ngo ashobore kubaho noneho anabeho akora neza icyo nicyo cyakozwe noneho hari n'andi twasanze afite ibibazo by'inzitane bikomeye cyane ku buryo harimo ibibazo by'ibirarane bishingiye kuri ako kubura kw'abanyeshuri bikomeye cyane tuba tubuze tuti n'ubu nta banyeshuri bari dufite amwe turaya n'ishuri rimwe nk'ishuri twari dufite hano i Kigali ryitwa CSK benshi bararizi ryari rifite ibibazo byinshi kubera ko ryagize ubushobozi bukeya bwo guhemba abarimu ndetse rigera n'ubwo tubona rishaka kutujyana mu cyerekezo cyaduteza n'ibibazo mu buryo bwa mategeko byose tuba tugomba kubireba iryo ryo twabaye tubuzetereka tube turirecumbikiye kuko twari dufitemo abanyeshuri bagera ku 120 bafite abarimu bagera kuri 20 bahembwa miliyoni 3
izo miliyoni 6 ntibyashobokaga kuva muri abo barimo natwe ubwacu nta handi twashobora kuba twazikura mu buryo bworoshye n'ubwo tuba ducumbikiye abanyeshuri tubatanga mu bindi bigo ariko igitekerezo tuba tutireka twisuganye neza twongere twubake ikintu gifite imbaraga ku buryo ubungubu twashyizemo murabona kano karere amashuri abanza hari ishuri ribanza twatangijemo rimeze neza rimaze kugera mu bana bagera muri 300 riri gukora ariko turifuza ko bari abana ribo bazakomeza bazamuka ariko twabateguye neza mu buryo bafite ireme n'ababyeyi n'abandi banyarwanda babigizemo uruhare kandi abona aho bigeze uyu munsi nkurikije inama n'amaraporo tubona ava mu babyeyi nuko babishyigikiye kandi no kubishyigikira bigaragazwa n'umubare w'abanyeshuri kuko niba twari dufite abanyeshuri 20 n'utwari tugeze ku banyeshuri hafi 200 bigenda byaguka n'ubwo ari ishuri ritangira primaire nziza twifuza kugira ngo itere imbere none igende kura yongere ijye muri cya gitekerezo ikomeze iryo andi mashuri dufite hirya no hino Kiramuruzi Rwamagana Rusizi naho hajyamo ikibazo Rusizi cyo kubura abanyeshuri ariko ho tugerageza kurwana nabyo kuko hari hakirimo igaruriro hari aho bagera gusa nta garuriro ubwo ahandi hose bimeze neza mu by'ukuri ku buryo twashyizeho n'uburyo buri kwezi hari inama ibaho hano y'abayobozi b'amashuri ibishikuriwe uhagarariye uburezi hano mu muryango w'Abisilamu mu Rwanda ndetse n'abashinzwe uburezi ku rwego rwa sekretariya w'umunyamabanga nshingwabikorwa bw'umuryango w'Abisilamu mu Rwanda ndetse n'abashinzwe uburezi aho ayo mashuri ari niba ari mu ntara tukicara tukareba tukaganira mu rwego rwo kwirinda kugira ngo hatazagira ikibazo kivukamo kikarengerana kuko tutashoboye kukimenya uyu munsi dufite hari n'andi mashuri twongereye nka Rwamagana twongeyemo andi mashami ajyanye n'ubumenyingiro ubwo twongereyeho na tugiye gushyiramo ndetse na n'icumbi kugira ngo tugire umubare munini ku kigo ni kinini cyane ku buryo ku bufatanye n'akarere ka Rwamagana muri rusange ubu ngubu amashuri twari dufite yaba ari aya primaire na secondaire ameze neza arakora kandi biragenda neza atanga n'umusaruro hari andi masomo yajya agatangwa mu ngo yigisha iby'idini ku bana bato madarasa kubera iki habaye izihe mpinduka byagenze bite uko mbere hari uko byakorwaga hari n'uko bikorwa uyu munsi biriya bintu impamvu buriya n'ubwo byakorwaga ni cya kibazo nyine nakubwiye twari dufite cyo kuba hari igihe ubuyobozi buba ariko bukaba buriho mu buryo budakurikirana ibintu byose ubundi twe inshingano yacu niba warebye hariya neza zo kugira umwanya ufotore kiriya harimo no kuvuganira idini no gukurikirana gahunda z'inyigisho n'uburezi bw'idini rusange ya Islam burya rero n'ababikoraga nk'uko babonaga ko wenda ubuyobozi busa nk'aho nta mbaraga bubishyiramo rimwe na rimwe bakaba batereka twikorera akantu kacu ko ku ruhande ariko nyuma yaho tugire mu buyobozi twifuje ko ibyo bintu bitakomeza gutyo ko ibintu biza ahubwo mu buyobozi noneho mu bufatanye n'ababyeyi n'abayisilamu mu buyobozi tukajya inama bigakorwa neza kandi bikaba ari ibintu bikurikiranwa bishobora no gutangirwa raporo ko nayo ni ngombwa ko abayisilamu bagomba kumenya ngo ishuri riri aha madarasa iri aha yigamo abana bangahe bagezehe mu rwego ikigero cy'ubumenyi izo raporo nitwe tugomba kuzitanga igihe rero tutabizi ubwo numva ko byatugira ikibazo tugira ikibazo cyo kumenya ngo niki gikorerwayo ni bande bigishanya ngo hari n'ikibazo cyabayemo murabizi cyo kugira ngo ibintu byose tubigireho igitekerezo tumenye n'ibikorwa cyane ku idini ya Islam muri iki gihe murabona ko hirya no hino mu bihugu bitandukanye hano mu karere kacu niyo hanze harimo abashobora kuyikoresha mu nyungu zabo ariko bikazarangira babyitirira twese abayisilamu kandi mu by'ukuri twese tutarimo ni muri urwo rwego no kugira ngo ibyo bintu tuvuge tuti ninde ubishinzwe ninde wabibazwa hatazagira ejo ugenda agakora ikintu yitwikira isilamu ugasanga turi nk'abayisilamu bitugizeho ingaruka byaranabaye mwarabibonye muri abanyamakuru mubamukurikirana byose murabizi
hari bamwe bagiye bafatwa bakekwaho ibyaha n'ibyo kenshi bacaga muri turatuntu tuba tudafite kontrola tuba tudafite ugikurikirana urya murabizi ko banavuga ko impyisi itwara intama umushumba atitayeho yabaye nk'aho ijya ku ruhande byiza yitwara n'ikirura ibyo rero byabayeho ariko ntabwo twifuza ko byagenda gutyo byabagaho ariko itegeko turarifite umuryango w'abisilamu mu Rwanda uhagarariye Islam mu gihugu cy'u Rwanda ubwo yavuze Islam harimo ibijyanye n'imigenzo yayo imihango yayo iminsi mikuru yayo abayisilamu gahunda za Islam imisigiti mbese icyitwa Islam cyose muri iki gihugu niba hagize ushaka kugira icyo amenya kuri Islam nk'uko namwe mwaje uyu munsi aza ubuyobozi bukuru bw'umuryango w'abayisilamu niho yakuraye amakuru afatika y'ukuri mukuraho ayo mashuri mato hari uburyo bwatekerejwe mwatekereje wenda bwo kuyasimbuza cyangwa ubundi buryo buri bukoreshwe noneho ibyo bitabivuyeho ubundi nta shuri ryakuweho ahubwo amashuri yagaruwe mu murongo wayo nuko ngo ubundi amashuri akorera mu ishuri ubundi nta shuri ikorera mu rugo rw'umuntu ibintu byabaye mu rugo rw'umuntu niba byabaye ibintu bwite kandi ari ibintu rusange ubwo amashuri yagaruwe mu mashuri y'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ku misigiti hano kugira ba imamu abariho bigisha abo bana turamenye neza dushyiraho n'imfashanyigisho kugira ngo bigishwe ko hari aho twasanze harimo ikibazo cyo kutagendera hamwe cy'ubusumbane cyo kutagerekera hamwe ugasanga nabyo byagiraga ingaruka ku bana ubwo hariho imfashanyigisho ndetse n'abarimu bagomba kwigisha barahuguwe bahabwa umurongo w'uburyo ibyo bintu bigomba gukorwa mu buryo bwiza ku nyungu y'umwihariko by'abayisilamu n'abanyarwanda muri rusange zimwe muri izo mpamvu wenda mutugaragarije z'ibikorwa bidafite uko bikurikiranwa n'ubundi buryo bwo kugenzura ibibera mu idini n'umuryango mugari wa Islam ni nabyo byatumye hari hahindurwa izina oya guhindurwa izina byo ntawe bifite isano ahubwo guhindurwa izina nuko igihe cyari kigeze ko rigomba guhinduka bijyanye n'uko idini ya Islamu ingana ingano yayo n'uburemere bw'agaciro mbere twitwaga Association des Musulmans au Rwanda urumva ahantu hakusanyikiye ibitekerezo ndetse n'imbaraga ziyobora igihugu ziri kuri ubwo buremere kuba hakwitwa ngo n'ishyirahamwe ntabwo byaba bijyana neza nibwo abantu batangiye kwagura ibitekerezo aho batereka tujye ku cyitwa Rwanda Muslim Community icyo nicyo kisa nk'aho gifite ireme n'uburemere kuko urebye n'ahandi hose burya n'ibyo gukora ibintu uragenda ureba experience hirya no hino naho uzasanga bijyana muri icyo cyerekezo ntabwo byitwa association kandi ihagarariye imbaga y'abantu barenga amamiliyoni ibikorwa bingana bitya ntabwo byaba bigenda ni muri iyo myumvire bagiye batekereza bateka duhindura izina yego hagiye haba impinduka nyinshi cyane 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 muri iyi myaka ya hafi harimo no guhindura imyigishirize mu misigiti aho ubundi wasangaga wigisha ashobora guhitamo icyo yigisha ku munsi w'isengesho ariko uyu munsi inyigisho ni imwe mu gihugu hose ibyo byatewe n'iki kubihindura bo mu by'ukuri ntabwo twavuga ngo inyigisho mu gihugu hose ni imwe inyigisho zihari buriya ibintu bijyanye no kwigisha abantu ni nk'uko mu ishuri biba bimeze umwarimu ni we ashingiye kuri porogaramu ihari ishyirwaho na minisiteri y'amashuri ariko ikajyana muri wa murongo mugari igihugu kiba gifite kirifuza kubaka umunyeshuri ufite izihe ndangagaciro natwe dufite iyo gahunda y'uko dini ya Islam hari umuyisilamu dushaka kubaka ushobora kuba yaba muri iki gihugu cyacu kandi akakibamo kitamubangamiye nawe atakibangamiye ahubwo agiteza imbere agira n'uruhare mu kugiha iterambere kuko nicyo twebwe nk'abenegihugu igihugu burakidusaba cyane ubu rero izo ni politiki zigenda zishyirwaho mu rwego rw'abashyiraho politiki mu rwego rw'umuryango nibwo hashyizweho n'urwego rushinzwe kumenya abantu by'ukuri bavuga ubumenyi bw'idini ni abantu bagomba kuba bameze bate bateye bate hashyirwaho urwego rwitwa inama
y'abashehe mu gihugu cy'u Rwanda. Ubwo mbere rwarugiyemo muri impinduka nshya rukagira n'umuyobozi warwo. Uru rwego icyo rukora ni iki? Ni ukumenya abantu bavuga idini n'ubutumwa bw'idini hano mu Rwanda bagomba kuba ari abantu bameze bate, bafite ubuhe bumenyi, bafite iyo myitwarire, noneho rukabashyira no mu byiciro. Kuko wasangaga buri muntu wese hano muri iki gihugu cyacu ashobora kuba yaza akigisha ubumenyi bw'idini n'akitwa shehe. Rimwe na rimwe ugasanga n'ubwo bushobozi bwo kwigishwa ubumenyi bw'idini ntabwo afite, kandi ibyo ari buvuge bati ni shehe wabivuze. Ubwo rero bagomba gutangira kurebwa ni gute twashyiraho urwego noneho rumenya ruti shehe ninde, utari shehe harya aba ari nde. Tugira urwego rwitwa abitwa ba ustazu, ba mualimu. Abayisilamu nabo ubwabo byarabagiraga, byarabashyiraga mu rujijo, baraza ati twumvishe inyigisho kuri shehe. Ariko uyu munsi batangiye gusobanukirwa bakamenya bati shehe ninde. Ni nk'uko n'ahandi bimeze, hari musenyeri, hari padiri, urabona ko ziriya nzego pasiteri, apotre. Buriya buryo rero ni uburyo bukuraho ikintu cy'akajagari, bituma buri rwego urugiyemo bagomba kuba afite ibyo urwo rwego rusabwa kugira ngo rujyemo, noneho hakagira n'uburyo bikurikiranwa. Mbere yo twese twari bashe n'umuntu nawe uyu munsi ushobora kuba wasoma akantu ahagarara imbere y'abayisilamu ukavuga uti shehe yabuze. Ubwo rero ntabagomba kujyaho uburyo, ni muri ubwo buryo bashyizeho noneho dushyiraho twe nk'umuryango. Urabona igihe tumaze nk'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda washinzwe 1964, igihe kirekire cyane, imyaka irenga 50, hafi n'itanu. Nubwo twagiye duhura n'ibibazo byinshi, duhura n'ingorane nyinshi, ariko nyuma y'imyaka 25 twagize amahirwe. Ubu turi mu rugendo genda n'abandi banyarwanda muri rusange. Ni ngombwa rero ko hagomba kubaho n'umutekereza bifite intego bitarimo guhuzagurika. Iyo rero utekereza ufite intego ushyiraho imirongo, niyo mpamvu hashyizweho ko inyigisho dutanga zitangwa n'abo bantu mbere na mbere bafite ubushobozi, ari mu Rwanda bitwa abashehe. Hanyuma twebwe nk'abarezi ba roho z'abantu ntaho twifuza tugira uburyo natwe tubarera, dufite aho tubaganisha haza hagasubiza bya bibazo dufite, nako biri mu muryango wacu. Ibibazo by'ubumwe, by'urukundo, byo gufatanya n'abandi banyarwanda muri rusange, by'imibanire myiza, byo kwigira nk'uko twabyemeranyije nk'abanyarwanda. Bibaye intero, ari intero y'abantu bose mu madini n'ahandi. Ibyo byose rero ntabwo byashoboka igihe abantu bari mu buryo bw'ubu nka buriya twarimo, wese avuga ibi avuga iriya, nta hantu hari ubuhuzabikorwa bukurikirana ibyo bintu birakorwa bitibira. Hagomba gushyirwaho imirongo. Niyo mpamvu rero iyo mirongo migari twayumvikanyeho ntibyari gushoboka ari kugira ngo hatabaye ubwo buryo. Uyu munsi inyigisho dushobora kuba tuti wenda dufite ikigwa ni nk'uko n'ahandi, uyu munsi ikigwa cyacu kirashingira ku bumwe n'ubwiyunge. Tugira ukwezi kumwe, ubu niko turangije mu kwezi kwa cumi na kumwe, tuba dufite ikigwa kijyana muri ibyo. Kuko twabonye ko biradufasha twebwe nk'idini ya Isilamu n'abayisilamu muri rusange, kandi bakanabishima, bigakuramo cya kintu cyo kuza iyo biri mu kajagari umwe araza agakubita n'icye kidafite n'aho kinyuze, rimwe rimwe kikaba cyabasubiza inyuma kikabaha n'indi sipide yindi irenze iyo mwariho. Ibyo rero haba hagomba kubaho uburyo bwa mekanizme bufasha abantu kugira ngo ibintu bishobore gukorwa neza. Kandi izi mpinduka uko zagiye ziza zinakurikirana cyane mu gihe kinini abayisilamu bari babayeho wenda muri ubwo buryo, n'impinduka ziragora muri rusange, ntabwo haje imbogamizi wenda ko hari abagaragaza ko batabyishimiye cyane nk'abo bakuru muvuga ko n'ubundi ari byo bakuriyemo bakabona ari uko idini imeze, nta mbogamizi zabayemo? Ni ibisanzwe, iyo hari ikintu gishyashya kije n'impinduka nshyashya abantu haburamo haboneka abantu baseta ibirenge mu rwego rwo kuzakira, harimo yewe n'abarabigizemo n'inyungu. Ntibwire ngo abantu bose nubwo biba bimeze gutyo bitari hamwe bidafite aho bibarizwa, harimo umunyabwenge urikanuye ubyungukiramo. Uwo rero ntabwo biri umushimisha biri uburekano, byanze bikunze ubona warabimbogamizi. Harimo n'imyumvire,
imyumvire yo yari hari ndetse n'ubirahari tugerageza kugenda nyine tubereka ko tugomba gutera imbere kuko nutanatera imbere kubera ko nyine nikubwiye nka mufti cyangwa shehe cyangwa imam umunsi giti igihe cyo ntikizakwemera ko uguma kugikina mu kushaka cyo kizagushyiraho iyo cyo gitutu nutemera kugusabana nacyo ngo mugendane cyo kiragusiga kandi cyo kigusize kikugiraho ingaruka kurenza wenda ngiye nk'umuntu mugenzi wawe ku giti cyawe ariko n'uburyo bwo kwigisha abantu kuko n'ubundi twebwe nka Korani tubwira ko kenshi mugerageze kwibukiranya no kwigishana kubera ko kwibukiranya no kwigishana bifasha abandi bari mu murongo ndetse bari mu cyerekezo cyo kwemera umuntu aribagirwa umuntu arazindara umuntu ashobora kurengwa ariko iyo umwibukije ahita atya bya bintu koko ubanza najyana n'abandi hari imyumvire imaze kugerwaho igenda itera imbere mu Isilamu ku buryo ubona ko hari icyo bishobora gutanga cy'ikizere hari ibisobanuro bijya bitangwa na baba n'abayisilamu nk'umuyisilamu bisanzwe cyangwa umushe cyangwa n'ababize ibijyanye n'idini ariko nagira ngo nka mufti mudufashe kudusobanurira ibijyanye n'abasuni n'abashiya ariko muduhe na situation yo mu Rwanda bimeze bite ibyo bintu koko bikunze kubaho abantu bose mu isi bakunze kwishyira mu tuntu mu bice by'abanyarwanda abana bikiye none ngo kwidoderaho mbese bakishyira mu tuntu tw'imbago duto ubundi Islamu ni rusange Islamu ntabwo yigeze iza ivuga ngo habeho uwitwa umusuni habeho uwitwa umushiya habeho uwitwa umusalafi habeho oya Islamu yaje ivuga ngo mwese nimube abayisilamu ariko abantu muri ya kamere yabo yo kugira ngo umuntu agenda ashaka babiri batatu bane bagomba kujya hamwe mu rwego rwo kugira ngo bagire uburyo bagaragara bagire n'uburyo bw'ingendo n'imitekerereze ndetse n'ibirangantego abantu barabikora dufite abantu biyita ngo ni abasuni ariko nta hantu muri sunna ubundi bivuga iki iryo jambo wenda bakunze gushyira mu bantu bikaba n'ubujije namwe ubwanyu mu bibaza bibatera ikibazo umuntu akubwira ati sunna shia bivuga sunni sunna ni ukuvuga ngo ni imigenzo yakozwe n'intumwa y'Imana Muhammad ni ibikorwa intumwa y'Imana yagiye ikora birimo ibikorwa bifatika cyangwa se imvugo yagiye ivuga cyangwa se imyitwarire ye ibi ni byo byitwa muri rusange sunna hanyuma iyo ngiyo ni byo n'ubundi biza bikunganira Korani buriya mu mategeko y'idini ya Isilamu tugira Korani igitabo gitagatifu kuvuga ngo nta n'uwemerewe kuba yagira icyo ahinduraho cyangwa ngo agire ikibazo mu myemerere yacu ngo tugemere kikunganirwa mu rwego rw'ibisobanuro n'imvugo z'intumwa y'Imana Muhammad kuko niwe wakiriye Korani nk'intumwa yasozereje intumwa n'abahanuzi aha rero intumwa y'Imana yagiye ikora niyo twita sunna abantu barabafata ku kajambo barabafata tukagire nk'ishyira hamwe nk'umurongo wa politiki ndengenderwa ariko ntabwo ari byo biriya byose ni ibintu biba biganisha mu murari ry'ikiremwamuntu ntabwo ari idini bitegeka ariko n'abantu barabikora hanyuma ugasanga babishoyemo n'abandi bakurikiye ubuhumyi batazi ibyo ari byo biriya bintu niyo mpamvu twe nk'iyo twigisha tubyirinda kandi tukanabyamagana cyane n'ubu twege nk'abanyarwanda urabizi ko buriya ibintu byose dukora icyita rusange cyacu ni jenoside yakorewe abatutsi urabizi neza ko kugira ngo jenoside ishobore kugerwaho icyo nakwita ngo ni intwaro ya mbere yakoreshejwe ni amacakubiri iyo abantu batangiye kwishyira mu tuntu bakiyita amazina batangira no gushaka n'imyenda bambara isa nk'iyabo bakagira n'uburyo babona bari agatambaro bagafunga bitandukanye nawe n'undi utari muri iryo shyira biriya bintu ni ibintu biba biganisha ahantu kugira ngo abantu bazagere no ku rwego rwo kuba bakwibona ko wenda ari beza kurenza abandi ndetse hazemo n'ubushyamirane byanze bikunze bizazamo mu Rwanda barahari abasuni nibo twebe niko bavuga rwiye tutari muri shia twitwa ko turi mu basuni iyo abantu babiba batyo byakira utyo ariko ntabwo twe turi abayisilamu icya kabiri hariho abashia shia iryo jambo ni ijambo ryitwa shia ni abakurikira
iyo umuntu follower sinzi ukuntu umuntu abayoboke n'abayoboke witwa Ali abashia aho batandukana n'abasunni abashia bavuga ko ni ku kibazo kiri politique ni kibazo cya politique n'ubwo ngo bashia bo bavuga ko intumwa y'Imana Muhammad imaze kwitaba Imana nta wundi wari ukwiriye ayo mahirwe yo kuyobora abayisilamu cyangwa abayisilamu atari ukomoka mu muryango w'intumwa y'Imana Muhammad kigero bakavuga ko bagomba kujyaho mwene se wabo bari kumwe icyo gihe witwaga Ali mwene Abi Talib mwene se wabo intumwa y'Imana Muhammad bararanareranywe babana igihe kimwe hanyuma bati kuba rero atari we yashyizwe ku mwanya twe tubona ko bagiye ku mwanya nyuma ye bakoze iki ihuguza kuko hagiye witwa Abu Bakar mwene Siddiq ni wabaye wasimbuye intumwa y'Imana Muhammad ikimara kwita Imana nabyo bifite impamvu ibyo bintu by'abashia rero ubashia byagaragaye mu bihe bya nyuma hashize igihe kinini cyane intumwa y'Imana Muhammad itakiri hano kuri isi n'abo bantu bavuga ko bahuguje baramaze no kwitaba Imana cyazanye n'abantu nyuma kishobora kuba ugiye kugishakira nta wamenya ushobora nabyo kubona impamvu zabyo kije nyuma n'abakizanye impamvu zayo ushobora gusanga ari abantu bashobora kuba bari bageze mu rwego rw'imitekerereze nk'iyi yacu uyu munsi rero ni ibintu biba biri mpuza ariko byose bose hamwe n'abayisilamu isilamu kuko twebwe itubwira ko buriya iyo umuntu ajya mu rusengero agasari akemera intumwa y'Imana akemera Qur'an aho ngaho intumwa y'Imana Muhammad ubwo yajyaga kwitaba Imana hashize iminsi 81 witaba Imana yakoranyije abayisilamu ahantu hitwa ku musozi wa Arafa hari abantu barenga 100,000 arababwira hari amwe mu mategeko ibintu yagiye ababwira bagomba kuzitwararika ndetse no kubyitaho mu bihe biri imbere yaravuze ati mbasigiye ibintu bibiri muramuka mubanye nabyo igihe cyose mugize ikibazo n'igihe mushaka ubujyanama mukabijya kubireba mukabibaza ntabwo muzagira ikibazo cy'ubuyobe aravuga ati ni igitabo cya Qur'an ndetse n'imvugo z'intumwa y'Imana Muhammad arizo zazindi bisobanuro bye ibindi byose biza biba ari ibintu bifite aho bishingiye ku marangamutima n'impamvu zindi tutamenye abashiya nabo barahari abashiya n'abasuni hano mu Rwanda tubana neza cyane bose muhuriye mu muryango rimwe bose urabayoboye aho neza kuko twe turi abanyarwanda mbere ya byose icyo nacyo ntabwo ugomba kukirengagiza burya igihe tugera n'ama n'impuza n'idini cyane ugasanga twavuye mu mwambaro w'u Rwanda twe turi abanyarwanda kuko turi abanyarwanda rero nk'abanyarwanda dufite ibyo twemeranya sibyo waba uri umuyisilamu waba usengera mu dini yari yose waba ibyo itegeko nshinga ryacu riyemera uwo ari wese ariko hagomba kubaho imirongo migari twemeranyije nk'abanyarwanda iyo ntawe ugomba kuyivogera ngo ayirenge tugomba kuyihuriraho mu rwego rwo kujya tuyiha agaciro kayo ubumwe bw'abanyarwanda no gushyira hamwe kw'abanyarwanda n'iterambere ry'u Rwanda n'umutekano w'u Rwanda ibi ngibi twese tutagiye muri ibyo nta kibazo ku buryo ngiye kukubwira mfite inshuti zanjye z'abashiya benshi cyane niyo bakoze iminsi mikuru baramutumira natwe twakoze amanama turabatumira bakatwitaba tukabana neza biriya twumviriya twebwe nk'abanyarwanda tubyumva nk'amakuru nk'abandi banyarwanda ariko ntibishobora kuza ngo bitujyemo ngo tubyakire ngo tubyemere uyu munsi no ku rwego mpuzamahanga ni byiza ko mwizene n'ibijyanye n'ububanyi n'amahanga n'imibanire y'ibihugu muri politiki iterabwoba iyo rivuzwe abantu benshi bumva idini ya Isilamu umuyobozi n'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ariko ku rwego rw'isi icyo kintu mwumva kivuze iki mu cyakira gute mu byumva mute ko bafata iterabwoba bakaba bashyiramo bihwanye n'idini ya Isilamu nibyo koko nicyo cyakibazo nyine namwe mugomba kudufasha muri rusange mwebwe abantu babivuga ba mbere namwe mufite ijwi riranguruye ryumvikanisha ndetse rikunze gufata Isilamu rikarikomatanya n'iryo terabwoba usanga koko ariko bimeze nabyo buriya bifite impamvu ntabwo namenya impamvu yabyo sinajya no kurwana nabyo kuko rimwe na rimwe bishobora no kutabikuraho nonaha ariko
iyo bitinze ukuri kugenda kumenyekana nge ni wende ndamutse ngiye kureba nsanga Islam ntayihuriye n'iterabwoba Islam ni dini y'amahoro bishingiye no kuzina ryayo tutagiye mu mateka ya kure iyo ngiyo mu mahanga ndibaza ko duherere mu mateka y'u Rwanda hano iwacu abayisilamu na rimwe ntibigeze bajya ku murongo witwa w'amacakubiri cyangwa gushaka kuvutsa umudendezo ikindi kiremwa muntu guhera muri za 50 ababiligi baza idini ya isilamu n'abayisilamu muri rusange nibo bashoboye nubwo bari barakumiriwe n'izo politike zari aho z'ababiligi n'abaki n'abazungu zo guheza abayisilamu ariko abayisilamu kubera ubumenyi idini yabo baha buriya abayisilamu ntabwo kwigira ku dini yacu turasobanukirwa cyane bashoboye kumenya ko badashobora kujya mu mashyaka y'amacakubiri nk'izo za parlementu ntabwo basanga mu isilamu hari babaga mu mashyaka ahamagarira abantu ubumwe impamvu bajyaga hariya ni iki ni uko bihura n'umurongo wa isilamu buriya muri isilamu dufite inyigisho zitubwira ngo nyagasani uwiteka aba hamwe iteka n'abishyize hamwe n'ahandi izo nyigisho zirahari ariko twe tuzishyira mu bikorwa ari nayo mpamvu no mu gusenga aya masengesho yacu mubona dukora gatanu isengesho rikorewe mu mbaga umuntu yaje akifatanya n'abandi bakarikora iyo rifite agaciro cyane kurenza rya sengesho rikorwa n'umuntu ku giti cye iki iyi ntekerezo iki ishaka gufasha umuyisilamu ni ukugira ngo yumve ko umuyisilamu nta na rimwe agomba kuba nyamwigendaho iteka ryose agomba guhora ari muri mu bumwe ibi babihuza no kuba imwe mu mitwe y'iterabwoba igaragaramo iminyinshi ivuga kwigendera ku mahame ya kiyisilamu harimo Islamic State harimo bariya abantu mu by'ukuri twebwe nuko wenda tutabona ubundi abayisilamu bagombye no gukora ikirego cyo kurega iriya mitwe mbere y'uko n'abandi bayirwanya kuko abayisilamu bwabo bagombye kuba bayirwanya kuko ikoresha izina ryayo rya isilamu igakoresha ibirango bya isilamu iyo tuvuga ibirango bya isilamu harimo gukoresha sigiti yabo amazu yabo amazina yabo imyambaro uko abayisilamu bagaragara nuvuga ngo bo icyo bagamije ni ugushyira urujijo ariko bafite izindi mpamvu bahagurukiramo njye nibaza ko ari za politiki ariko bakavuga ati reka duce mu buyisilamu no mu basilamu kuko ni benshi nuzajya kuturwanya bizamugora kuturwanya kuko tuzatwacengeje ayo matwara mu bantu benshi yanyanyagiye ahantu hose ni muri iyo ntuza ariko mu by'ukuri twebwe nk'abayisilamu cyangwa isilamu intumwa yacu muhammad nakubwiye ngo ajya gutabaruka yaratubwiye ngo mbasigiye koran igitabo gitagatifu cya koran n'imvugo zanjye intumwa yacu muhammad niyo tureberaho ibintu byose dukora buriya iyo tugiye gusenga niyo tureberaho iyo tugiye kubana n'abantu niyo tureberaho yavuze iki mu mibanire hagati yawe y'umuyisilamu n'ibimukikije dini yacu ivuga ibintu byose ku isi n'ubukungu bukora ute twebwe nta na hamwe dusanga intumwa yacu muhammad yigeze igirana ikibazo n'umuntu badahuje ukwemera cyangwa ngo ujye mu soko ihohotera umuntu cyangwa twe mu dini ya isilamu yacu ryacu kirazira kwiyahura iyo wiyahuye mu dini ya isilamu ntabwo uhembwa n'amarimbi y'abayisilamu ntibyemewe ariko bariya abantu bakoresha ibyo bikorwa bakiyahura bakica abaturage b'inzirakarengane bakica bagakora ibikorwa by'ubwangizi njye nibaza ko bagombye kwitwa abagizi ba nabi nk'abandi bose twebwe ariko nk'abayisilamu tugomba kubigiramo uruhare cyane mu rwego rwo kumvikanisha ikintu ko twitandukanyije nacyo tutari kumwe nacyo kandi koko abayisilamu ntabwo turi kumwe nacyo kuko abayisilamu babayeho imyaka myinshi ntabwo twigeze tubona abantu basa kuriya bibasira abandi bakora ibikorwa nka biriya byo kugirira n'abandi tubibonye vuba aha ni ibyaduka ariko tugomba gufatanya n'abandi mu rwego rwo kugira ngo biriya bintu biva ariko by'umwihariko tw'abayisilamu tukabigiramo imbaraga cyane kuko ni twebwe bizanira ikibazo kuko bidushyiriraho ikintu twavuga cy'urwikekwe ku bandi umuntu yabona n'umuyisilamu ati si umuyisilamu ndavugana nawe atanangiriye nabi mu by'ukuri ntabwo tubishima kandi nta n'ubwo tubishyigikira ahubwo turanabirwanya cyane kuko buriya n'abayisilamu bacu muri rusange ahubwo baba bari dusati mukore ibi mukore ibi niyo mpamvu usanga buri gihe cyane ko bari abantu baba bibasira nk'urubyiruko
twadufite gahunda zitandukanye cyane zo kugira ku munyarwanda. Nari ngiye kujya mu Rwanda mu minsi ishize, hari igihe byavuzwe, hari si benshi bavuzwe ko bagiyeyo muri imwe mu mitwe y'iterabwoba, biga mu bigo mu mashuri yo hanze y'u Rwanda mu bihugu by'Abarabu. Uyu munsi noneho bimeze bite? Hari n'ubundi bikorwa bikomeza haba mu karere by'imitwe y'iterabwoba imwishingiye ku idini ya Islam, abanyarwanda cyane urubyiruko rw'abanyarwanda kuri iyo ngingo bahagaze? Mu by'ukuri cyo nakubwira nuko abanyarwanda abayisilamu bameze neza, nta kibazo bafite. Nabiriya byabayeho byagiye bibakubera ni ikoranabuhanga rimaze kutugeraho, za social media benshi niho banyuraga kumva nk'umushehu uri muri Pakistan cyangwa uri mu gihugu nka Yemeni, Somalia, Mombasa, ufite iyo myumvire. Noneho akazagenda mukurikirana kwa kundi, murabizi ko urubyiruko rw'uyu munsi akenshi barwibereye kuri izi mbuga nkoranyambaga, ugasanga arahurira n'ubwo bumenyi, arahura n'abo bantu, yagira ibyago adafite uburyo bwo kwirinda bakamutwara. Nyuma yaho ukazabona umuntu atangiye guhinduka, atangiye kugira imyitwarire rimwe na rimwe n'ibikorwa biganisha kuri iyo myumvire y'ubutagondwa n'ubuheza nguni. Ariko icyo dushima Imana ni uko abayisilamu babibonye hakiri kare batangira no kubigaragaza, bavuga turiya muntu turabona adasanzwe. Kuko twebwe hano mu Rwanda ndetse n'abayisilamu muri rusange, buriya umuyisilamu niwe muntu wa mbere iyo mugiranye isezerano. Twe dufite amategeko akomeye, wubahiriza isezerano kandi wubaha ikiremwa muntu akubaha ndetse n'indi myemerere y'abandi. Iyo ubonye rero hari umuntu ubisuzugura utangiye no kunyura ku ruhande rw'ibyo, icyo gihe mu bayisilamu ahita agaragara nk'ikibazo ubwabyo, utangira kuvuga turiya muntu umurebe neza. N'abayisilamu ubwabo batangira kumushyiraho ikibazo, bagatangira no guhererekanya amakuru ati uyu muntu turabona atameze neza, tumwe nk'aho n'igihe bahita batubwira tukamufasha. Ubu rero uko bimeze ni uko urubyiruko rwacu mu by'ukuri twashyizeho uburyo bwo kurukurikirana no kubabwira ibyo bibazo bibakikije bibugarije, nabo ubwabo bagerageza gukoresha uko bashoboye mu rwego rwo kujya bizamure kandi biteza imbere. Kuko birantanuga n'ibibazo byacu by'abayisilamu, buriya buri kintu cyose urebye Islamic State ukareba ya Al-Shabaab ukareba impamvu baturutsemo bajya kubaho, ntabwo ari impamvu za kiisilamu, ntabwo ari Al-Shabaab irashaka igihugu cyabo. Wese nk'umunyarwanda cyangwa umukinyiki uhuye n'abasomali ntabwo ari byo, ni ibintu byo gutekereza. Ariko iyo byigisha abantu barabisobanukirwa kandi bakabyumva neza. Uyu munsi hari ibibazo biri kuba, ni amahirwe wenda twageze ko mu byo mwize harimo ibijyanye n'imibanire mpuzamahanga, ndibo bigarukeho. Ibibazo biri hagati ya Iran, Iraq na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yego ntaho bihuriye, ahari n'idini nk'idini, ariko hari ababisesengura ukabona ko bashobora no kubizana mu bijyanye na Islam, kuko Abarabu, ibihugu by'abasilamu bishobora kuzagenda hari bikaba byatera ikibazo ku isi n'abatari muri ibyo bihugu bikabageraho. Mubirebye wenda mwabikurikiye mwabyumvise, biri politike nibyo, ariko nk'idini mubibona mute? Njye mbona ko ari ibibazo by'ubwumvikane buke, hari ibintu batumvikanaho bijyanye n'uwo ari we wese icyo ashaka muri kariya karere. Ari Abanyamerika bafite icyo bashaka muri kariya karere, bafite inyungu zabo. Ari Iran nayo ifite ibyo ishakayo nyuma yo kwiyubaka, nyuma y'iriya leta bita Koreya Kiisilamu. Iran yagiyeho muri 1979 kugera uyu munsi, bafite ibyo bavuga bati wenda turabona tumaze kugira imbaraga, twakagombye no kurenga imipaka yacu tukagera no mu bindi bihugu, tukagira uburyo tugira ijambo. Ariko ugasanga nanone hariyo abandi nabo bagiye bati natwe iri jambo turarikeneye. Ibi ntaho bihuriye n'idini ya Islam, ni inyungu barwanira zishingiye ku nyungu za buri gihugu icyo zifuza hariya. Nubwo nabo mu barwana harimo abitwa abayisilamu n'akarere kitwa akarere kiganjemo abayisilamu, ariko twe nk'idini ya Islam ntabwo dushyigikira ibintu by'ubwumvikane bugera ku rwego rwo kurwana no kubuza abantu amahoro ndetse no kubuza isi yose muri rusange umudendezo no gutwara abahoza abantu. Abagomba kugaragara uruhande rundi rufasha kugira ngo abo bantu bose batumvikane, bashobore kujya ku murongo w'ubwumvikane
wituze kuko niryo rikenewe cyane muri twese. Yego. Uyu munsi tugarutse wenda ku idini ya Islam mu Rwanda ni idini ibanye ite n'andi madini ahari mu gihugu yemewe afite ubuzima gatozi niba ariko nabyita imibanire nkuko tubona nayo madini afite uko abanye kubera wenda bafite ibyo bahuriyeho Islam ibanye ite n'andi madini. Nakoze cyane kuri icyo kibazo tubanye neza cyane. Mu buryo navuga ngo nabandi aho tugenda hose bifuza kubana nkuko twe tubana hano mu Rwanda. Dufite icyo twita Rwanda Interreligious Council. Njyewe ndi député wa Musenyeri Rukamba wa kabiri. Hari umurikira unungirije Mbanda n'abandi dufite amashyirahamwe cyangwa se amahuriro ahuriye ku iyobokamana n'ibijyanye n'iyobokamana arenga hafi za Fobaco aho hose turi kumwe. Tariki ya 12 dufite rya sengesho ryitwa rikubera muri convention cyangwa ryo bararidutumiramo kandi turaryitabira natwe turabatumira amasi muri gahunda zacu z'idini bakatwitabira. Iyo hari ikibazo kitureba twese nk'abanyamadini turicara tukaganira kandi tukaganira neza mu bibazo byinshi bitandukanye. Nk'ubu hari irindi huriro duhura mu ryitwa RICH. Hari RIC na RICH. RICH iri ngiri rishinzwe ibintu by'ubuzima, aho ngaho njyewe nungirije Musenyeri Antoine wa Kiliziya Gatolika. Ni mu bijyanye no kurwanya sida n'izindi ndwara z'ibyorezo. Ibyo byose turabikora kandi tubikora mu buryo bw'ubufatanye n'ubwuzuzanye, ndetse n'iyo bagize ingando z'urubyiruko, iyo tugize ingando z'urubyiruko turabatumira bakadutumira. Imibanire ni myiza cyane rwose, shima ndetse n'uburyo tubanye hano mu gihugu cyacu, kuko aho ngenda hirya no hino ntabwo bashoboye kugera kuri iki kintu. Kandi hari n'abarwana ahubwo babihuriyemo amahirwe menshi cyane. Uretse wenda ku rwego rw'ubuyobozi mu nzego ziyobora amadini, mu bakristu cyangwa abayoboke b'amadini, hari abakristu, hari abasilamu, hari mu mibanire noneho y'abayoboke cyangwa abari muri ayo madini atandukanye, bimeze neza 100%. Ndibaza ko nta muyisilamu uri muri iki gihugu cy'u Rwanda udafite se wabo, nyina wabo, mushiki we utari umuyisilamu. Iyo bagize iminsi mikuru baradutumira, iyo twagize iminsi mikuru turabatumira. Tunashimira leta yacu kuba yaraduhaye iriya minsi ibiri y'umunsi w'iraidi, iyo dusi tuve mu gifungo cya Ramadan, ndetse n'iriya raidi twitiye igitambo. Ibi byose byatumye n'abanyarwanda turushaho gusabana cyane no kwegerana, noneho habaho no gufungurana ibituza n'imitima, ku buryo nibaza ko nta muyisilamu ufite ikibazo cyo kuba yabana n'umutaru cyangwa umunyagatulika ufite ikibazo kubana n'umuyisilamu. Hari ibijyanye no gushyingirana, hari aho usanga abantu yego, ariko ugasanga wenda umuntu kuba amubwiye ati agiye gushaka umugabo cyangwa umugore wo mu basilamu, kumva wenda hari uko atabyumva nk'uko yavuga ngo umurokore n'umugatulika. Ibyo twe ni twa tuntu nyine tudashira mu bantu, ariko ubundi abantu kubana ndetse n'ibijyanye n'urukundo byo hari igihe birusha n'imbaraga, izo mbaraga z'amadini cyangwa z'ababyeyi n'abandi bashobora kuba bakwitambika aho ngaho. Nibaza ko n'ibintu abantu bazagenda batera imbere bakagenda babyumva, ariko njye nibaza ko n'umubare munini w'abayisilamu buriya n'abavuye mu dini mu yandi madini cyane, abadamu abayisilamu barongora abanyagatulika, abanyagatulika baraza, harimo ikintu njye nibaza ko rimwe na rimwe ari nk'intambwe wenda cyangwa se ari n'uko umuco wacu wahoze nk'abanyarwanda, kuko umuco wacu buriya urimo ibintu byiza cyane bituma kugira ngo ugire ikintu cyo kukumira no guheza no kuvanga.
ubona nugiye kugikora gerageza kugihisha ntabwo akigaragaza mu buryo bweruye cyane. Turi kugana ku musozo, ariko mu Rwanda ni igihugu cyashyize imbere cyane ibijyanye n'iterambere ry'uburinganire n'ubwuzuzanye bw'umugabo n'umugore, cyane cyane ku iterambere ry'umugore. Mu migenzo y'idini ya Islam hari aho usanga bigaragara ko harimo abagore bajyaha, abagabo bajyaha, bidafite icyo bitwaye wenda mu myemerere, ariko mu bihuza mute n'iri terambere ryo guteza imbere umugore n'uburinganire bw'umugore n'umugabo? Biriya nabisobanura muri ubu buryo, ni nka kuri itegeko nshinga ry'u Rwanda riha umusore kuba ari we usaba mu muco wacu, ndetse agatanga inkwano. Ndetse iyo biramutse bigaragaye ko adahahira urugo, adatanga ihaho ry'urugo, itegeko riramukurikirana, siko bimeze? Ariko ntabwo tuvuga ngo nta buringanire waranga, uburinganire burahari. Nka kuriya biriya byo bijyanye n'umugabo badamu kuba basenga mu buryo bwihariye n'abagabo, ni kuti idini ribitegura, ni nk'uko iryo tegeko bimeze. Ni ukuvuga ngo mu yindi mirimo isanzwe igomba gukorwa kugira ngo idini ya Islam izamuke cyangwa igihugu kizamuke, umugabo n'umugore bari kumwe. Kuko buriya twebwe ngendi shekh, hari abashekha sinzi niba bazi, wabo bazi hari abakobwa bize n'abadamu bize ku rwego kugera mu Rwanda, ushobora kuza rwose akaba ahangaho umuyobozi nta kibazo. Ko ni ibintu idini ya Islam buriya ibintu byose biri ku munzani, ariko hari n'ibindi twebwe nk'uko wavuga utari ko kuki umuntu agiye gusenga, twebwe mu dini yacu hari amategeko amwe n'amwe tutajya gutekereza no kuvuga ngo tuyahindure, kuko ni uko idini ryabiteganyije. Ariko ntacyo bibangamiraho ubuzima rusange abantu bagenda, ni nko gusa gukaraba ugiye gusa. Bibajije buriya tubanza gukaraba, yego, tugafata isuku. Kubera ko kuba ati navuye iwanjye noze nambaye na neza kuko ntajya mu munsi bita gukara, ni ukuvuga ngo ni izo ni protocol z'intuza za buri dini. Ku bijyanye rero n'ihame ry'uburinganire mu dini ya Islam, rwose hano twebwe nta kibazo tugiraho. Dufite abadamu ubu ni nabo sinzi niba ujya ubabona, abadamu nibo bantu bafite uruhare runini cyane rukomeye mu kubaka idini ya Islam. Niba hari abantu njye ubwanjye nubaha, nashaka no kugira ngo mvuge ngo iyi gahunda, abadamu bari ku isonga mu kuyidufasha cyane, kandi bafite imbaraga n'ibitekerezo n'uburyo n'ubushobozi n'ubwitange burenze ubwanjye. Aho rero ni ikintu cyiza cyane nibaza ko idini ya Islam yubatse, ahubwo nibaza ko n'abandi bakigiraho. No mu bijyanye n'imirimo wageze hano ubonye mu badamu barakora, dufite n'inzego, dufite n'urwego rushinzwe abadamu by'umwihariko ruyobowe n'umushehe, twongeraho shekhe, twongeraho shekhati, iyo te niyo ko ari umukobwa, shekhati shekh, aho bose yitwa Wanyirigira Sauda, Wanyirigira Aisha. Urwo rwego rwahari kugera ku rwego rw'umusigiti hariya, kuko ubuyobozi bw'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda buhera ku musigiti bukagenda buzamuka bukazaza bukagera ku rwego rwa mufti. Bivuze kubera ko mu bihugu bimwe na bimwe bifite by'abarabu cyane cyane bifite n'amategeko ahari, sinzi niba ari amategeko cyangwa akaze, hari aho usanga abagore hari ibyo bari gusaba bijyanye wenda n'uko bati yego hari ntiwasohoka utari kumwe n'umugabo, nti hari iby'imirimo batemererwa, hari ibyo badakora, imyambarire se ntidushaka gukomeza kuki ntatwara imodoka, ibikorwa bitandukanye. Ku Rwanda ho hari aho turi nahashimishije, nta kibazo nk'icyo cyahavuka. Biriya bintu akenshi mujye mubirebera mu mico y'igihugu bwite, ariko akenshi ntawe bihuriye n'ubuyisilamu, kuko isilamu yategetse umugore gusiba, imutegeka gukora amasengesho nk'uko yabitegetse umugabo. Ndetse urebye imirongo ya Korani ivuga ngo yemwe abemeye kazi babaye, izana ibyo bice byombi. Ariko twebwe nk'abantu iyo bitugize rimwe na rimwe hari igihe ushaka kugira ngo wowe kubera ukuntu ushaka gukumira undi, nka bya bindi mu Rwanda itegeko riha uburenganzira abana b'abakobwa kuzungura rije ryari se, ibaze imyaka yose yabayeho umwana w'umukobwa muzi abarobwa
muzi ibyo bakoze rwe ari mu bantu bafashije igihugu cy'u Rwanda kwaguka no kugiye gishobora kwigarura igisaka muzi abadamu nkaba cyenge cyanyakwe abantu mwabo ngabo ari ugasanga mu mategeko ntibigeze kuko amategeko ari gukorwaga n'abagabo abagabo ugasanga barireho cyane umudamu akaguma hariya mu mfuruke no mu nkike ariko aho abantu bageze biterwa n'umuco n'abari rero baracyari muri ibyo bihe nk'ibyo twereho hano mu Rwanda wenda usubiye no kuri ibyo ni ikintu kiza cyane kandi urabona ko kimaze guteza imbere igihugu iriterambere ubona hirya no hino n'abantu baza kurira abantu banarirangamira bari wenda nko kujya kuba perezida wa Repubulika yabivuze ati ntiturangazwe n'abari abaza badutangarira twega ibyo twifuza kugira ngo tugereho ntago turabigeraho uko tubyifuza ibi ni bike cyane ariko bakora iyi mirimo n'abamaze guteza imbere naho hatangiye kuzana n'imbaraga z'umudamu n'umugabo hamwe natwe bacu mu Islamu hariye twabigize twatuzi ku mugore yibera hariya nta kujya kwiga nk'uko no mu bandi banyarwanda byari bimeze uyu munsi ugera muri Mateus cyangwa muri quartier commercial n'ahandi uzareba abana b'abakobwa b'Islamu cyangwa abadamu b'Islamu bariyo bari gukora akazi bamaze guteza imbere ingo zabo bamaze no kwiteza imbere bateza imbere n'igihugu nibaza ko arahunga tugomba gufata. Turabashimiye cyane rero ku mwanya mwaduhaye. Murakoze cyane. Murakoze. Turabashimiye rero namwe ko mwakurikiye ikiganiro The Interview twagiranye uyu munsi na Mufti w'u Rwanda ni Mufti Salim Hitimana. Ndabashimiye ko mwakurikiye iki kiganiro mukomeze kunogerwa n'ibindi twabateguriye.